Kazo makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezweho nange Habimana Abdu ya makuru agarariwe na Alphonse Wahirwa ikaze makuru muri joro tubabwire ko abasenateri basabye abategura ingengo y'imari ya leta kurushaho kwita ku rwego rw'ubworozi nyuma yo gusanga amafaranga yarugenewe yo mwaka 2023 2024 ari make ujyanije na yahawe urwo buhinzi. Ingengo y'imari ivuguruye y'uyu mwaka ni miliyari 5 n'ibice 115 amafaranga y'u Rwanda. Kwigira isa tugeze inkuru ku buryo burambuye. Ima n'uburyo igihugu kigenda kigerageza kuzamura. Inteko rusange ya Sena yatanze ibitekerezo ku mushinga w'itegeko rihindura itegeko nomero 030 akarongo kabiramye 2023 ryo kuwa 30 z'ukwa gatandatu 2023 rigena ingengo y'imari ya leta y'umwaka wa 2023 ushyira wa 2024. Ingengo y'imari ya leta y'umwaka wa 2023 ushyira wa 2024 yiyongeyeho miliyari 85 z'amafaranga y'u Rwanda angana na 1.7%. Perezida wa Komisiyo y'Ubukungu n'Imari muri Sena y'u Rwanda, Senateri Nkusi Juvenal, avuga ko kuba impano n'inguzanyo by'amahanga byariyongeye mu ngengo y'imari ivuguruye bigaragaza ubufatanye mpuzamahanga bukomeje kwaguka. Hanyuma iyo turebye hariya twasanze impano n'inguzanyo by'amahanga byariyongeye mu ngengo y'imari ivuguruye. Ibi rero biterwa n'iki? Biterwa n'uko igihugu cyacu cy'u Rwanda gifite ubufatanye n'ibihugu mpuzamahanga, ubwo bufatanye bugatuma butanga icyizere mu micungire, kandi mu micungire mu kubona amafaranga naho n'inguzanyo rero igihugu cyacu kigatanga icyizere yuko gifite ubushobozi bwo kwishyura. Icyakora bamwe mu basenateri basanga kuba amafaranga yagenewe ubworozi ari make ugereranyije n'ayahawe urwego rw'ubuhinzi biteye impungenge, bagasaba ko abategura ingengo y'imari ya leta barushaho kwita ku rwego rw'ubworozi. Byagaragaye ko icyiciro cy'ubworozi kigenderwa amafaranga makeya ugereranyije n'ubuhinzi. Sinzi aho bigaragara mu mibare waduhaye uzanye ibyo, sinzi ko bigaragara kuko igitekerezo kivuga ukivanye ku mibare yagaragaye hejuru, sinzi ukuntu wabiduhari. Ikindi ku gace ka batubwiye k'ubworozi, nyakuba perezida wa Sena, koko ndashyigikira kiriya gitekerezo cya komisiyo bavuga ko ubworozi bukunze kugenerwa amafaranga make ugereranyije n'ubuhinzi. No mu ngengo y'imari tugaragaza we n'umusaruro tuzabona mu buhinzi, ariko nta hantu hagaragara ngo ubworozi buzabona iki n'iki. Ni ukuvuga ngo ku musaruro w'ubuhinzi niho tuzavana ibizaza mu bworozi. Vice Perezida wa Sena y'u Rwanda Nyirasafari Esperance, nyuma yo kwemeza umushinga w'iri tegeko, yashimye ko guverinoma yitaye ku mahame remezo abanyarwanda biyemeje kugenderaho. Uburyo yasaranganyijwe hitawe no ku bijyanye n'amahame remezo Sena ishinzwe kugenzura ishyirwa mu bikorwa ryayo, wenda afashe ingero no ku mahame remezo make. Ndebye ku ihame remezo ryo kubaka leta igendera ku mategeko n'ubutegetsi bwa demokarasi ishingiye ku bitekerezo binyuranye nk'abihuza n'iki gikorwa dufite muri uyu mwaka, ibikorwa by'amatora y'abadepite n'aya perezida wa Repubulika. Rwose ni kuba hari ingengo y'imari yashyizwemo biragaragaza ko iri hame remezo rizashyirwa mu bikorwa. Bikaba rero ari ibyo kwishimira, kandi tunashima n'uburyo bikorwa mu ituze abanyarwanda bakitabira amatora. Ni ibintu byiza cyane twifuza cyangwa tunafite icyizere ko n'ubundi bizagenda neza. Komisiyo ya Sena kandi yashimye ko ubukungu bw'u Rwanda bwakomeje kuzamuka, aho izamuka ry'umusaruro mbumbe w'imbere mu gihugu ryavuye ku kigero cya 7.8% mu mwaka wa 2017 ugera ku kigero cy'8.1% muri Kamena 2023, biturutse ahanini ku musaruro mwiza w'urwego rwa serivisi. Kwigira isa flashe mu mujyi wa Kigali. Arakoze cyane. Andi makuru tuyakomereze mu butabera. Umwanditsi mukuru w'urwego rwa Sigali inkiko mpuzamahanga mpanabyaha IRMCT Abubakar Tambadu yatangaje ko Kabuga Felicien na Gifungirahe
kuko hatarabona igihugu cyemera kumwakira. Ibihe bigarutse ubwo yaganiraga n'itangazamakuru mu Rwanda nyuma y'uruzinduko rwe muri iki gihugu, aho yahuye n'abayobozi batandukanye mu rwego rw'ubutabera, abacamanza mu rukiko rw'ubujurire rwa IRMCT bategetse ko urubanza rwa Kabuga ukurikiranyweho ibyaha bifitanye isano na Jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994 mu Rwanda ruhagarikwa kugeza igihe kitazwi kubera ibibazo by'ubuzima afite. Bafashe uwo mwanzuro nyuma ya raporo y'inzobere z'abaganga igaragaza ko ibibazo by'ubuzima uyu mugabo afite bitamwemera gukomeza kuburanishwa. Abubakar Tambadu yagaragaje ko nyuma yo guhagarika urubanza rwa Kabuga hakurikiyeho guha umwanya uruhande rw'abamwunganira ngo baba bashaki igihugu gishobora kwakira kumwakira maze afungirwe by'agateganyo mu gihe agitegereje igihugu cyamwakira. Kuva muri Kamena mwaka 2023 amezi arindwi arihiritse Kabuga atarabona igihugu kizemera kumwakira. Abubakar yagaragaje ko Kabuga agifungiwe muri gereza y'urukiko ngo kuko hataragaragara igihugu cyemera kumwakira kandi ari ibyo bizashingirwaho ngo arekurwe. Abubakar yirinze kugaragaza niba hari ibihugu byagaragaje ubushake bwo kwakira uwo mukambwe, yemeza ko bikiri mu biganza by'abamwunganira nubwo bataragera ku musozo. Muri Kanama umwaka wa 2023 umushinjacyaha mukuru Serge Bramez wari mu Rwanda yavuze ko kugeza ubu bigoranye kwemeza igihe Kabuga azarekurirwa. Yavuze ko Kabuga azakurwa muri gereza gusa igihe azaba afite ikindi gihugu cyemera kumwakira. Agaragaza ko bishobora kugora Ubufaransa yari hihishemo ngo kuko yafashwe afite ibyangombwa by'ibihimbano. Ibi nibyo yahereho yemeza ko Kabuga ashobora koherezwa mu Rwanda ngo kuko hari cyo gihugu cye cy'amavuko cyangwa agashaka ikindi gishobora kumwakira. Serge Bramez yagaragaje ko hashobora kwaka kwakirwa n'ikindi gihugu nubwo bigoye kukibona. Kabuga yafatiwe mu Bufaransa ku ya 16 Gicurasi umwaka wa 2020. Mu mwaka wa 2022 atangira kuburana mu mizi mu gihe urubanza rwe rwahagaritswe muri Kamena mu mwaka wa 2023. Mu yandi makuru dukomereje mu butabera, dukomereje mu ntara y'Amajyepfo, urukiko rwisumbuye rwa Huye rwafashe icyemezo ko ruzaburanisha mu mizi abagabo batanu b'i Nyanza bakekwaho kwica Roika, umwana wari ufite imyaka 12 kandi iminsi 30 bakatiwe gufungwa by'agateganyo yararangiye. Umuryango wa nyakwigendera uravuga ko uri guhabwa ubutabera, ariko umwe mu bafunzwe we avuga ko ubutabera bahabwa bucumbagira. Umuvugizi w'inkiko mu Rwanda ntiyabonetse ngo agire icyo avuga kuri iki kibazo. Gusa umwe mu banyamategeko yabwiye itangazamakuru ryacu ko ibyo ntacyo itegeko ribivugaho ariko bibangamiye abafunzwe. Toje Nshimimana tugeze inkuru ku buryo burambuye. Mu mwaka ushize nibwo abantu batanu barimo Ngamije Joseph, Ngirinsanga Jean Baptiste alias Rukara, Ngarambe Charles alias Rasta, Nikuze Francois na Rwasa Inyasi bakatiwe gufungwa by'agateganyo iminsi 30 bakekwaho kwica umwana w'imyaka 12 y'amavuko witwa Karinda Loike Ntwari William. Inyito y'ibyaha barigwa n'icyaha cyo kuri umutwe w'abagizi ba nabi no kujyamo, naho Ngirinsanga Jean Baptiste alias Rukara akera icyaha cy'ubwicanyi bututse ku bushake, naho Ngamije Joseph, Ngarambe Charles alias Rasta, Nikuze Francois na Inyasi Rwasa bo bagahura ku cyaha cy'ubufatanya cyangwa mu bwicanyi buturutse ku bushake. Uhereye bari abagabo bafungiwe mu igororo rya Huye igihe bakatiwe cyararangiye. Amakuru itangazamakuru rya Flash twamenye bazaburana hashize imyaka irenga itatu bafunzwe, aho bazaburana mu mizi mu mwaka wa 2027. Ese kwa bazaburana igihe cyararangiye imiryango yombi ibivugaho iki? Muri iyi nkuru murabanza kumva umuryango wabuze ababo. Icyo cyemeraga nuko ubutabera buri mu nshingano zabwo. Uyu ni Vitali Captain Mabwe Kwiringiye Umukiza akasobanya kwigendera Ntwari Loike William. Kuri we ibiri gukorwa biramunyuze. Icyo cyemeraga nuko ubutabera buri mu nshingano zabwo kandi sinakwivanga mu nshingano
z'urwego ibyo bakora ko ni leta yacu dukorera kandi twemera ibyo ikora. Muri iyi nkuru murakomeza kumva kandi n'umuryango w'abafite ababo bafunzwe bakekwaho kwicurira mwana w'imyaka 12 y'amavuko. Utabere uri gucumbagira turabizi ibyo ngibyo ntawashidikanyaho. Uyu mwumva n'umwe mu bagore b'abafunzwe kuri we aravuga ko ubutabera bari guhabwa buri gucumbagira. Utabere uri gucumbagira turabizi ibyo ngibyo ntawashidikanyaho cyane cyane ubwo turi kubona. Ubutabera buri gucumbagira mushatse ku buri gucumbagira mushatse kuvuga iki? Uko biri kose ntabwo numva ko icyo cyemezo cyaba ari cyo kibaye ari cyo buriya. Nabo bwabahuboneshe. Twagerageje kuvugisha umuvugizi w'inkiko mu Rwanda Harrison Mutabazi ariko ntibyadushobokeye. Iyo bishoboka twari kumubaza ibigenderwaho hagenwa ko umuntu ashobora gufungwa igihe yakatiwe kikarenga ataraburana mu mizi atazi niba ibyaha bizamuhama cyangwa bitazamuhama. Nabajije umwe mu banyamategeko niba kurenza iminsi 30 y'igifungo y'agateganyo aba yarakatiwe icyo amategeko abivugaho, ansubiza ko ntacyo amategeko abivugaho ariko bigira ingaruka. Wenda nubwo ntacyo itegeko ribivugaho ariko twe ku rundi ruhande nk'abanyamategeko cyane cyane nk'abantu bafunze dusanga mu by'ukuri niba umuntu iminsi 30 ashobora kuyimara nk'imyaka 3 irenga noneho urubanza mu mizi rushobora kuba akagirwa umwere. Urumva rero amutigize umwere urumva ko mu by'ukuri iya myaka 3 irenga yabafunze yaba mu by'ukuri yararenganijwe. Uyu munyamategeko kandi akomeza avuga ko anashingiye ku zindi manza kurenza iminsi 30 y'igifungo by'agateganyo biba kuri bamwe. Wenda twatanga nk'urugero nk'urubanza rwa Kazungu aho urukiko rw'ibanze rwamufunze iminsi 30 ariko nyuma y'iyo minsi 30 ubushinjacyaha bukaba bwaratanze ikirego ndetse mu rukiko rwisumbuye ndetse akaba yatangiye kuburanishwa mu mizi. Aha rero niho umuntu yakwibaza ngo ese kuki urukiko rwisumbuye rwahuye kuri bariya bakekwa ko bishuri ya mwana urubanza rwabo rwaburanishwa mu mizi mu gihe cy'imyaka itatirenga kandi mu by'ukuri twe tukaba tubona mu by'ukuri atari byo. None se iyo icyari iminsi 30 y'igifungo y'agateganyo kivuyemo imyaka uwo bibangamiye hari icyo ashobora gukora? Metre nanone yego nibyo kuko amategeko arabiteganya avuga ko iyo umuburanyi yahawe itariki ya kure ashobora kwandikira umuyobozi w'urukiko azaburaniramo amusaba itariki ya bugufi ariko umuyobozi w'urukiko ashobora kubimwemera cyangwa se atabimwangira. Aba bazaburana nyuma y'imyaka bafunzwe bikeka ko bishe umwana w'imyaka 12 y'amavuko yigaga umwaka wa gatandatu w'amashuri abanza yari atuye mu mudugudu wa Gakenyeri A mu kagari ka Nyanza umurenge wa Busasamana mu karere ka Nyanza. Amakuru avuga ko bacuze umugambi wo kumwica bakoreye inama kwa Ngarambe Charles Alias Kayoberwa na Ngamije Joseph ari nawe wari wahuje bariya bose aho ngo bashakaga kwicuriya mwana ngo bababaze se umubyara leta de Mabre Kapiteni Twiringi Umukiza kuko ngo bari bafitanye amakimbirane na Ngamije ashingiye ku kwimana inzira. Ubushinjacyaha bubarega bwavuga ko ari umutangabuhamya warabumvise bacuye umugambi wo kwicuriya mwana aho ngo baje no kubikora umwana akicwa na Ngironsanga Jean Baptiste Alias Rukara akoresheje isashi kuko ari igira vuba. Abarwa bose bahakana ibyo baregwa ko nta nama bakoze kandi bari banabanye neza n'umuturanyi wabo retired Captain Margaret Twiringi Umukiza bakavuga ko umutangabuhamya ubashinja ari umwe kandi ari umurwayi wo mu mutwe. Ubwabyo no kuba harabaye inama umwana akicwa maze akanashyingurwa bikavugwa hashize amezi abiri uriya mwana apfuye nabyo ubwabyo byerekana uko uriya mutangabuhamya arwaye indwara yo mu mutwe. Niba nagindutse bazaburana tariki ya 15 Mata mu mwaka wa 2027. Itangazamakuru rya Flash tuzakomeza gukurikirana urubanza kugeza rupfundikiwe. Tuje nshimimana mu majyepfo y'igihugu. Barakoze cyane. Tuve mu ntara y'amajyepfo tugaruka mu mujyi wa Kigali mu gutwara ibintu n'abantu. Bamwe mu baturage mu mujyi wa Kigali baravuga ko icyemezo cya leta cyo gukuraho nkunganire mu gutwara abantu mu modoka rusange kizagira ingaruka kuko ibiciro bizazamuka ubuzima bukarushaho guhenda. U Rwanda rwishyuraga 30% by'ikiguzi cy'urugendo kuri buri muturage uteze imodoka itwara abagenzi.
Minisitiri w'Intebe ubwo yari mu nteko ishinga amategeko imitwe yombi yavuze ko amafaranga yatangwaga muri inkunganire azakoreshwa ibindi bikorwa by'amajyambere. Eminante atugeze inkuru ku buryo burambuye. Turumva mwagumisha kwita cyariro pe. Bamwe mu baturage bo mu mugi wa Kigali baganire n'itangazamakuru ryacu bavuga ko ubushobozi bwabo butangana leta itagakwiye guhita ifata icyemezo cyo guhita ikuraho iyi nkunganire. Aho umuntu azabasabwa kwiyishyurira 100% ku rugendo yakoze, ibintu bavuga ko bishobora kuzatuma ubuzima buhenda kurushaho. Ibi bintu ndumva bizagora abaturage kubyumva ko ahantu hagendaga amafaranga tumenyere ko ahantu kwagendaga 1,000 hazahita haba nk'1,300. Bizagorana cyane kugira ngo muzabyumvishe umuturage abyumve neza. Wenda nimbe ari kubona 30% ari menshi, wenda yagabanya kandi gashyira nko kuri 15%, hako idahise ivuga ati wenda 100% 30% yose itigira ute iti yakuraho. Njye gitekerezo cyanjye rero ndi kumva ibyo by'amatike bagiye kongera ba mwabikuraho mukagumishaho ibiciro byari biriho. Kuba rero era 30% yavaho batangaga bayitangira abaturage, ndumva rwose bibaye byiza ntibe yavuye yose akabagaho 15%. Dr Frank Habineza uwo mwishaka Green Party ritavuga rumwe n'ubutegetsi nawe yagaragaje ko iyi nkunganire nivaho ibiciro bizahita bizamuka kandi ubukungu bwa bamwe mu baturage budahagaze neza. Twagize impungenge nyine ko hari icyifuzo yuko iyo nkunganire igiye kuzavaho, hari bigaragaza yuko abantu batangira kwitegura yuko ibiciro bizongera bikazamuka. Abaturage bahise bagira ubwoba bavuga ati se ko ibintu bigiye kongera kuzamuka kandi mu mifuka bitahagaze neza, bataragira ku gihe cyo kumva yuko iyo nkunganire mwayikuraho, bakabasaba yuko bishobose ko yagumaho. Minisitiri w'Intebe Dr Edouard Ngirente ubwo ari mu nteko ishinga amategeko yavuze ko nkunganire yatangwaga mu gutwara abantu mu modoka rusange izavanwaho ayo mafaranga agakoreshwa ibindi bikorwa by'amajyambere. Mu rwego rwo gutwara abantu mu buryo bwa rusange public transport, kuva mu mwaka w'2018 ubwo ibiciro by'ingendo biheruka kuvugururwa, kuko n'ibiciro biheruka kuvugururwa mu 2018 kuva icyo gihe tarifu dukoresha ni icyo gihe, guverinoma yiyemeje kutabihindura muri 2020 nibwo byagombaga kuvugururwa. Ariko kubera ko byahuye n'igihe cya COVID, guverinoma ifata umwanzuro ko ibiciro byo gutwara abantu mu mabisi bitongerwa, ahubwo dushyiramo nkunganire. Igiciro cyo kuva Nyabugogo ujya Rubavu cyari kuba amafaranga 440, ariko kubera iyo nyunganizi ya guverinoma ubu kikaba cyari kikiri ku 3,310. Mu mujyi wa Kigali uramutse uvuye mu mujyi ujya Kabuga, igiciro cy'urugendo cyari kuba, iyo tubihindura, cyari kuba 737, ariko ubu kiri kuri 517. Ariko uko ubukungu buzahuka, iyi nkunganire izagenda tuyikuraho, ubwo nabyo turagira ngo Abanyarwanda tubimenyere, kugira ngo amafaranga yari nkunganire akigwe mu bindi bikorwa by'amajyambere. Kuva mu mwaka wa 2020 leta y'u Rwanda imaze gushora miliyari zisaga 87 muri nkunganire y'ingendo. Leta y'u Rwanda ivuga ko ku giciro cy'urugendo umuturage akoze yamwishyuriraga 30%. Kuva icyorezo cya COVID-19 cyakwaduka ndetse n'intambara y'Uburusiya na Ukraine igatangira, leta imaze kwigomwa miliyari zisaga 23 ku misoro y'ibikomoka kuri peteroli mu rwego rwo kwirinda izamuka ryayo mu gihugu. Uretse kuvana iyi nkunganire mu gutwara abantu, amakuru avuga ko leta y'u Rwanda izafata ingingo nk'iyi no mu mafumbire nubwo bitazwi igihe bizatangirira. Umwaka ushize leta yacukije bamwe mu baturage batishoboye yatangiraga ubwisungane mu kwivuza, bava kuri 2,000,000 mu gihugu hose isigarana abatarenze 200,000. Eminante umugwaneza, Flash TV. Arakoze cyane. Andi makuru tuyakomereze mu ntara y'Iburasirazuba aho mu karere ka Nyagatare. Bamwe mu bahinzi b'ibigori bo mu karere ka Nyagatare baravuga ko bahangayikishijwe n'igiciro cy'ibigori ku isoko, ngo kuko hadakurikizwa igiciro cya Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda, hanini bitewe n'umusaruro mwinshi wabonetse muri iki gihembwe. Aho umunyamakuru wacu yageze yasanze hari ibigori byasaruwe ariko bibura isoko, bikaba biri kwangirikira mu mirima no mu mbuga. Ubuyobozi bw'Akarere ka Nyagatare buragira inama b'abahinzi yo guhunika umusaruro wabo ukazababyarira inyungu mu minsi iri imbere. Valens Abonimana tugeze inkuru ku buryo burambuye.
Iyo uri kunyura mu bice bihungwaho byo mu karere ka Nyagatare biragoye ko barenga imirimo ibiri utarabona umurima cyangwa imbuga yanitseho ibigori. Bamwe mu bahinzi b'ibigori bo mu karere ka Nyagatare twaganiriye bavuga ko umusaruro w'iki gihembwe wabaye mwinshi cyane bigatuma no ku isoko igiciro cyashyizweho na Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda kidakurikizwa kuko biba ngombwa ko bagurisha ku giciro gito kugira ngo nibura badahomba byose. Ikirere cyagenze neza tubona imvura ku gipimo gishitse. Ubwo rero birangiye ibigori birera kandi bishimishije. Ku nyine ikibazo gihari ni uko imbuto tuwayifatiye ku giciro kirekire none bikaba byeze igiciro cyo kugurishaho twebwe kikaba cyaragabanutse ari 200-230 nicyo kibazo dufite. Ministre yavuze ko kiri ari 400 abacuruzi ntibabyubahiriza none bishireho ibyabo biciro. Twarangije guhomba abenshi ibigori bari kubisarura bishyura amadeni y'amafaranga bagiye bakabacuruzi bajyana abanyeshuri ku mashuri. Aba bahinzi bavuga ko batageze igikorwa bashobora no kwicwa n'inzara mu minsi iri imbere biturutse ku gihombo bari guhura nacyo. Bizateza inzara cyane. Inzara bigomba guteza n'icyuko niba utangiye ibigori kuri 200 ukurikije ibyo wasaruye muri bwa butaka iyo yashubije mu butaka n'ubundi ntigongera gukora n'ubundi nk'ibyo n'ubundi wakoraga. Umuturage ntabwo yabika umusaruro kandi afite ibibazo by'iki by'abanyeshuri no kongera guhinga. Icyo twabasaba ni uko ayo masoko bagenda ibiciro uko bari bayatekerejeho amasoko nayo aho babijyanye nabo bakabaha ku giciro cyo bemeje natwe bakaduha ku cyo bemeje. Ubusanzwe akarere ka Nyagatare gafite ubuhunikiro ariko budashobora gufata umusaruro wose uboneka mu karere. Aha niho umuyobozi w'akarere ka Nyagatare Bwana Gasana Stephen ahera agira inama abahinzi yo kwiga guhunika kugira ngo umusaruro uzabahe inyungu mu gihe kiri imbere. Turasaba ko na buri muryango ugira uko utekereza uko wahunika umusaruro wejeje hanyuma tukareka ibintu byo kumera nk'aho tugurisha uko umuntu yejeje buri gihe ahita ashobora ku isoko tukagurisha twitonze igiciro kizamera neza. Igiteri icyo kibazo rero ni icyo ngicyo cyo kuvuga ngo twejeje rimwe turashaka kugurisha ibyo twejeje twese icyarimwe nitubyirinda ibiciro bizameze nk'uko. Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda Minicom ifatanyije na Minisiteri y'Ubuhinzi n'Ubworozi Minagri baherutse gutangaza igiciro fatizo cy'ibigori aho ikiro cy'ibigori bihunguye cyagombaga kugurwa amafaranga 400 naho ibidahunguye bikagurwa amafaranga 311 ariko kuva byatangazwa ntibyigeze bikurikizwa. Twagerageje kuvugisha Minisiteri ifite mu nshingano ubucuruzi n'inganda kugira ngo tumenye niba hari ingamba zo gutuma igiciro cyashyizweho cyubahirizwa ntibyadukundira. Icyakora si ubwa mbere Minisiteri ishyiraho ibiciro ariko ntibyubahirizwe kandi ntihagire ubihanirwa. Amakuru dukesha abashinzwe ubuhinzi mu Rwanda agaragaza ko mu gihembwe A cy'ihinga cya 2024 abahinzi bejeje toni 600,000 z'ibigori. Valens Nzabonimana, Flash TV, Nyagatare mu burasirazuba bw'u Rwanda. Arakoze cyane. Andi tuyakomereze mu burezi mu ntara y'Amajyaruguru. Hari abanyeshuri bo mu karere ka Musanze biga muri groupe scolaire Muhoza ya mbere mu mwaka wa gatandatu binubira ko bagiye gusoza amashuri yisumbuye batarahawe amahirwe yo gusura ibirunga n'ibiyaga ngo ahubwo bakabyiga mu mashusho n'amafoto kandi ngo baturanye nabyo. Mu gihe ubuyobozi bw'iri shuri uvuga ko nta ngengo y'imari bufite yo gukora iki gikorwa. Claude Karinda tugeze inkuru ku buryo burambuye. Birunga n'ibiyaga cyane cyane cya Burera na Ruhondo birigwa cyane mu mashuri haba mu yisumbuye abanza ndetse na kaminuza mu isomo ry'ubumenyi bw'isi bita geography. Hari abanyeshuri biga mu ishuri ryisumbuye rya Muhoza ya mbere riherereye mu nkengero z'umujyi wa Musanze binubira ko bagiye gusoza amashuri yisumbuye biga ibiyaga n'ibirunga mu bishushanyo n'amafoto kandi baturanye nabyo. Bakaba bemeza ko iyo babisura bari kurushaho kumva isomo bikazabafasha gutsinda ikizamini cya leta kuko biga mu mwaka wa gatandatu. Mwarimu uburyo bitwigisha azana igitabo akabereka ku mafoto akabereka kuntu bimeze ariko mu byukuri ntago mujya kubireba bya nyabyo ngo mureke kuntu bimeze. Kujya gusura features twiga cyangwa se amarandi form aba ayo twiga mu mashuri biba ari ikibazo gikomeye cyane kubera ko hari ibintu butazi ubibona ku mafoto gusa ndetse bikaba bitoroshye no kuba umunyeshuri yajya nabitekereza cyangwa se ngo bisobanure undi muntu ku buryo bworoshye kubera ko ntagaba bigeraho ngo birebe n'uburyo biteye. Ibyo ni imbogamizi kuko nk'uko tubizi amashusho mu bwonko bwacu bwa muntu byoroshye kuyabika cyo bwonko bworoshye kuyabika kurusha uko wakumva ibintu n'amatwi gusa utabizi.
ubwo rero bikomeza kugorana cyangwa kubera imbogamizi ku banyeshuri bamwe na bamwe kuba biga ibintu babibona ku mafoto gusa batabyimaje ngo bamenye ni ibiki. Icyifuzo cy'aba banyeshuri ba groupe scolaire Muhoza ya mbere mu karere ka Musanze nuko bafashwa gusura ibi biyaga ndetse n'ibirunga kuko bazi neza ko urugendo rugiye atari rurerure. Icyo dusaba nuko bakoroshya izo ngamba zo kugera ku birunga ku buryo bworoshye ndetse hakaba hajyaho n'icyo twakwita wenda amafaranga makeya bazajya barenzaho yo kuba abana bakora izo fieldwork. Wenda kuba dutuye muri iyi ntara y'amajyaruguru ikonda kubonekamo amasore lojoni amafrading wenda ibyo wavuga ngo umuntu ababizi ariko wenda nk'iyo tugeze ku yandi mafuture cyangwa ku bantu batuye kure usanga batayazi kuko babyiga bareba ku mafoto babyumva mu majwi ugasanga n'umwarimu ubwe hari n'abatabizi bamwe kubisobanura biramugora. Ubuyobozi bwa groupe scolaire Muhoza ya mbere mu karere ka Musanze buravuga ko nta ngengo y'imari hari yo gusura ibi byiza nyaburanga ariko ngo mu gihembwe gitaha bazaganira n'ababyeyi barebe ko ubushobozi bwaboneka aba banyeshuri bajye kubisura. Bwana Mbonigaba Marite ni umuyobozi wa groupe scolaire Muhoza ya mbere. Ibyo nabyo suka ari bibi ariko ibintu byose iyo bitapanzwe muri budget biba bigoranye ariko ubwo mukivuze ubutaha tuzabitegura. Ngo tuzaganira n'ababyeyi mu gihembwe cya gatatu kiba ari igihe cyiza cyo kunonosora nangwa kurushaho gusobanukirwa n'ibyo bafitiye amatsiko. Ubwo rero n'abana turaganira nabo tubihe gahunda. Kwiga mu bishushanyo n'amafoto ibyiza nyaburanga si umwihariko wa groupe scolaire Muhoza ya mbere kuko hari n'irindi shuri ryitwa groupe scolaire Bwuzuri naryo ryo mu karere ka Musanze aho hari bamwe mu banyeshuri bahiga mu mashuri abanza badutangarije ko batarabona ikirunga na rimwe kandi iri shuri ribituriye. Claude Karinda, Flash TV, nari mu karere ka Musanze. Munyemera makuru yo muri iri joro nyahinira hangiye ho yabagejeho nitwa Habimana Abdul n'amakuru arahagarariwe na Alphonse Kwahirwa. Mbifurije kugira ijoro ryiza no kurushaho kunyurwa na gahunda za Flash TV.